migambi pris migambi ndagukunda ongera umfate basi ongera umfate winyiyaka migambi How are you? How are you? Are you nice? Thank you. Sister, okay. We had a young boy, and I've got to go. Women, you're not telephone here. Okay. But you come at them with me. Yeah? And you must study Baranzi was there. And you must be telling me the point. You don't find it. No, it's a man, and I've been fashion. I'm going to go to the house. Yeah.
Tugomba nyine kwishingira.
tugomba kwishingira kandi twamara kwishingira tugomba kujya kuba mu cyaro kuko ntabwo wakira amenyo y'abasetsi bari hano hanze urumva wajya ugenda watanga kuca he bakwewe useka surumva bisekeye none se ko wari warakamejeje ugomba kuba mu makaro mu nzu y'amakaro kujya kuba mu cyaro ibyo byo bije kose icyo cyaro uko ushaka gusanga niyo sima itana reka nshime ko data wemeye kujya wenda ubu se nawe ndi izo nzara zawe atonaye kuko uzabasha fata isuku hino fata isuku ibyo bintu rero kuzana byo gufata amasuka ngiye nta nubwo nzi guhinga ntabwo ngiye ibyo bintu nabishobora ntabwo ndinduza umva cyakozaye ku muntu kenshi ngutse igitekerezo twe tugiye kubigenza ikize nagiraga abagore cyaragabanutse umukobwa niwe watumye banya amafaranga yarahuruje haza ngo nange ngo ngiye gutabara kumbe ngiye nsanga n'amabandi miliyoni ebyiri nizitaboneka ibyo ubukwe bizarabera Sheri namaze guhumuka amaso ntabwo ari nka mbere wamaze guhumuka amaso ibyo bintu uri kuvuga ntabwo ndi kubyumva neza uzafata umwanya kugira ubinyumvishe ntabwo ngiye ndi kubyumva sinzi ururimi nabivugamo ariko nabivuze njyewe izo noti nazo njya ngendana rwose noti y'igihumbi nayo wambonana niyo ngiye kunywa inzoga ahantu niyo bagiye kungarurira akenshi nyisigira abaseriveri kuko wowe na museriveri ufite niyo mpamvu ugomba kungarurira reba amafaranga ufite ko harimo noti ya bitanu ubwo iyo ni yanjye sibyo ko sharoni nagurwa koko mama
na mwanya mfite gutakaza hano sibyo twatangiranye neza nanywe isigara nanywe inzoga sinzi niba iyi niyo nabasha kukwiba nago naba mfite aya mafaranga yose ubona ahanga kandi sinahangaha niho nywereye honyine mvuye filia ndi kugenda hanywa ngeze hano hafi yo mu rugo bavuga hano ni kurya nyuma reka nsoreza kanyuma nganywere hano nitahi ubona ngenje kugutuburira nago nje kugutuburira rwose rewa amafaranga ufite ko harimo note ya 5 nakundi reka tureke kwirwa tugamenshi reka nkugarurira ubugende none ugonda kugarurira ngahe ukagurisha ngahe nagurisha 1000 Ati. Ariko umugabo yagiye safari ko nakimubona. Ese birakureba. Nazo kuvugana. Ariko ugerageza uvuge neza n'abakiriya. Sibyo. Ndimo kurangara yo kurangara mu kazi nago bibi byo byakuzanyanga. Nta kibazo kubyimura. Kandi urabona. Ariko ejo ejo zakora mu gitondo. Ndakora. Urakora. Kibazo ama imibare ya 10. Sibyo. Ndavuga nimero ya telefone ukayisigira. Kandi ejo mbere yo kuzamuka nkabanza no kugufisha. Ntabwo njya nanga nimero yanjye kuko igihe cyose Tiene que estar en el rosa por la noche en la noche. No sé, me lo han dicho como que me va a cargar el rosa. ¿Cuál es el rosa? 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 Naye amafaranga yose nagombaga no kuyasiga ahanga nabo bana bawe bakajya nako kawuma ariko kubera ko wowe ndabona wishyizemo umusuzugura ibinde nangahe kuko nago ndi butinde hano niba wumva ugiye kuri Florence ugira 500 okay ubu ngubu reka nari panse hano hanze uratuma umwana azarifate ngiye kuri mazi nini yansigire ngo nangaye ubundi se reka nkamare si biba byiza no kunywa nabwo umuntu anyura hejuru ashaka ari ubundi se oya baze bakafatira mu modoka oya kumva se yansi nsigira amafaranga yakazi iyo modoka ubona hano y'ubururu ni yanje Migambi. Ibintu kindi kubona. Ibintu kindi kubona Migambi. Mbwira.
ibindi biki ahubwo si nindi rusubamwe bitete ah cikamuko cicika migambi ibindi biki ndikubona migambi ngira akumigambi akakanya naka kanya isurangi usumvira yibagiye neza utangiye migambi ni wari kuvuga gutyo migambi umva mu coach cicika cicika cecheka nakubwiye ngo cecheka cicika tusanze hano mu ngiye cecheka ahubwo si usanze aho gusura kuri cyano urakora cyano migambi bwiri no muntu vamfa mugire vuba mugira nje ndinde uyu ninde wowe nago kubona uyu ninde wamubajije uramaze iki wambwiye ko ariye musanganye ni wenzi mbwira uyu ninde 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 eh ariko mana narumiye koko ariko abatipe biki giye ni biki mwariye umva muko haguruka none haga none haga nkuburi hano nkuburi hano kandi nimba ukunda ubuzima bwawe sinzoje kukora n'uyu mutipe nimba wikunda nimba wikunda nzongere kuba mu kirenge rwawe niga nibibye ngo bakwibye amafaranga amafaranga yakwibye ni abakobwa biri gusharashara mu wananiwe gushyira umutima hamwe eeeh hari n'undi yabeshye ko bamwibye imodoka eeeh ntabwo ari wenyine umva mubwire nzakora igishoboka cyose umva ntabwo ndi kukwinjira nzakora igishoboka cyose uhe umwanya muri wowe kumunda bisobanura byose uri gukora nirwo rukunda ndagukunda migambi ndagukunda baseka wege ese migambi mumburanye migambi ese basi wambonye migambi ndagukunda niki kigutera reba nko karara kuva wari muri kumwe migambi ndagukunda shadi ariko urashaka iki wundi ndagukunda basi hindukira ndebe ndeba umva mbabarira wandebye migambi wambonye nuko ibyo ukoze urabikoze mva hejuru cyane ngaho niba udashaka kwicara ubyihorere ndagukunda shiri ntukarakare ubishimutse shiri ndahari ku bwawe kandi nkuko nabikubwiye nzakora igishoboka cyose mubonye nta mukobwa washakana nawe nta mukobwa ushaka nawe wese ntabwo uri umukobwa njye ndagukunda kandi baranagukunda shiri hindukira ariko ndeba basi mu maso bebi gerageza basi byirengagize sibyo babarira icyari hasi ngo tuze tuza wicare hasi banze ndebe icyare hasi ngayicare hano ngayicare ngayicare cyo ushaka kumbwira ikindi wicare ushaka kubanza kandi nakurebye ngayicare hano wambonye yego nakurebye rwose ntabwo uri kumbwira nakurebye ngayicare mbwira ibyo ushaka kumbwira ngo mbwira icyo ushaka kumbwira karakantu kadapima n'ibirenge uhita ukase undi mwana erega basi sinabwo nongera ngayicare nyine hano hari ariko ndebe ako kuzi wagiye ukwiba icyo ukora n'umuntu ndeka nyine ndeka ngo ndekure ndikure ngende ariko ngo reka dutahe reka dutahe reka dutahe ibyo ushaka nkumubwire sibyo mba nkubwire ubyitwaramo nabi sibyo ubyitwaramo nabi reka dutahe ibindi nzabitekereza nyuma migambi ndagukunda